Kuma aya ngaya se? Ni uko ariyo mfite, patron, menya andi nayataye. Nk'uko se yagutaye kivuga, mpereza 1000 twavuganye ngo wayataye. Ngiye ko nateye konake nkakugeza iyo ugiye. Mfite 500. Nanjye ndagukubita. Kubite niba waramubyaye ese motari, dusigaye dukubita abagenzi se? Mwiriwe perezida, ni ukuri wumvishije ibi bintu uyu muntu ankoze, iki nawe wazimunyuzamo. Buriya se umukiriya ko ari umwami, ugomba kumwihangana no kumworohereza mu bintu byose. Si ibyo navugaga se? Ikibazo kibaye hano ni iki? Njyewe uyu mugenzi aranize, ambwira kumuzana hano, nanjye ntekereje ko ariho nje mu nama, ndabyemera. Urugendo rwo kuza mu nama urubyaje umusaruro. Uzi ko isi yaguye? Cyane. OK, komeza. Sasa twumvikanye 1000, tugeze ahangaha ngo afite 500. Umva, nahise sema ari kuntera. Kwa mugabo, ayo 500 urayafite? Ndayafite rwose. Yamuhaye motari, nta kibazo. Ngo iki, perezida? Wowe fata izo 500, ubwo ntaye nta kundi, koperative irihangana, ndira yakwishyura. Umukiriya ni umwami. Ese murakoze cyane. Nta kibazo, nta kibazo. Ngaho zana izo 500 zisigaye.